ijwi ry'impanuro munyakuri. wigeze kumbwira ngo wakinnye umupira? Bikaze ahubwo bikaze cyane rwose. So wabyivugiye? Cyane. Hari ikintu ushaka kukubaza? Baza ndagusubiza rwose. Uritegura? Ndahari. wigize nyine nyinshi umunsi nkubaza iby'umupira urancika, ariko uyu munsi ntabwo uri bunci. Ndahari nanjye ntabwo bafite kabisa. Reka nkubaze. Aho mbaza. Ikibazo cyoroshye. Nyine kibazo. Iki kuranira. Ndahita menya ko rwose umva uri nta bwenge nyine. Ngewe kinanira. Kirakunanira. Wapi? Kuko kandi bizi ko kikunanira. Reka nkubaze. Aho mbaza. Mu kibuga cy'umupira Nyine. kandi nyine abakinnyi babakina Nyine mbaza. haba harimo abakinnyi banga Abakinnyi. Icyo kibazo kiri toto. 12 n'aba. Ni babiri. ngo 12. ngo bangaye 12. none se undakinira mu hejuru y'izamu Kibuga nyine. ariko uzi ko baye simbizi neza ibintu byose wabyibagiye. Ako simbi naho ugeze Niba utangiye kunuka rero. simbi nyine Sasa umva sasa simbizi nyine runo rutoki ruhine ariko nigera gute? nta kintu uzi. Umva utangira ibyo kunuka giye nakuzinga. Umva wandekuye. Umwuka nkajya nkubiri ngiye nakuzinga we. Simbi ndekura Ndeka nkavugiriza ngiye. Ariko mwabaga murapfiki. Jewe murapfiki ya Simbi. Wanyine murapfiki. Simbi. Wanyine murapfiki. Reka mbabaza. Abantu baba Oya ariko murekaze. Nyine abantu baba Murekaze muzinga mujundike mvugiriza ngiye. Nyine jewe nakuzwe mutuze. Nakuzwe mu rugenge bukaza. Wanyine uwo munwe Ariko wamurekuye akaza. ariko reka Wamuretse akiyahura niwe mva yahaze. abantu b'abakristo sibyo. Reka mbabaze ikintu kimwe. Nyine muza kurwanira ku rusengero mukantunga urutoki. Oya mutuze mbabaze. Reka mbabaze ikibazo. Bibiliya ibamwe ibitabo bingahe? akumunya kunukazana Bibiliya jewe umuntu. Oya nyine reka nkubaze. Bibiliya ibamwe ibitabo bingahe? Bazo uwo munyabyaha. Oya nyine reka turekera. kandi Reka turekera. Simbi jewe Reka turekera. je nubwo nabikora ntabwo nabikora nkawe. Wamuretse akiyahura akaza. Nyine reka mbabaze. Nyine munsubize. Mugabanye uburakari. Sibyo tuganire. Nababashije ngo Bibiliya ibamo ibitabo bingahe? Bibiliya ibamo genda ndabizi kuko jewe narabyize. nta kibazo rwose. Ureke simbizi nta bwenge uraho wirirwa ugenda gusa. Bibiliya nangeze kaza dusuka jewe. Subiza. Bibiliya ibamo ibitabo bingahe? 12. 12. Habaye bibiri. Ari isezerano rishya n'irya kera. Irimo ibitabo bibiri. Isezerano rishya n'irya kera. None se ubwo nta n'imibare yabyo muzi. Ariko n'abanuzana ba Matayo barimo. jewe reka nkubwire ibitabo nzi muri Bibiliya. N'abayobu barimo. harimo Matayo, Luka, ntibikurikirana, hagakurikiraho Zaburi, hagakurikiraho Itangiriro, hakaza Kuva, n'aba Yeremiya bose. Noneho bikaba bingahe? harimo na Yesaya. Ubwo nyine harimo bingahe? nyine nuko nabivuze byose ariko jewe nzi ko ari 12. Umva. Data munyako. Reka mubwize ukuri. Itangira bahagaruka ibyahishura. Ariko nabandi ko bagiye barimo hagati no hagati. rero umunyakuri ibintu atangiye kuzana hano ntabwo byari. Noneho reka mbabaza. Reka mbabaza. Igitabo icyo cyo cyabananiye. Igitabo cyo muri Bibiliya kirimo ibice byinshi. Haba igitabo hakaba ibice hakaba n'umurongo. Igitabo kirimo ibice byinshi muri Bibiliya ni iki? None se nabyo ntabyo muzi, ariko muri guterana impaka z'imipira wagira ngo muri abakinnyi b'imipira cyangwa niyo. Noneho reka mbabaza ikindi. Umuvugabutumwa wigishije ku cyumweru muramuzi, mwaramubonye? Yari yambaye neza. Icyo yigishije ni iki? Yari arimo kuvuga ngo Yesu agiye kugaruka. Ngo Yesu agiye kugaruka mu kihe gitabo? Agiye kugaruka rwose kandi araza vuba ngo ntabwo atinda. Ntabwo azatinda rwose. Nyine
igitabo kivuga ngo iki? Ni igitabo ni ikihe? Icyo yigishije Munyakuri